Niko bimeze, reka tubanze twirukanke dusimbukire gatoya muri Sudani. Niho tugiye kuba turi. Sudani imirwano irakomeye cyane. Bimukano kanya ndi kukubwira no kuvuga ngo imirwano imaze kuzuza umunsi wa kane, baba bagabo barimo baratana mu mashati bose n'aba generali nta woroshye urimo. Uwitwa Abdul Fatah ndetse n'uyu nguyu witwa Amdok, aba bose barakomeye, n'abagabo bakomeye cyane utagira ngo ni abantu boroshye ndetse babarwanye muri Sudani. Aba bagabo barapfa intebe, narabibabwiye, barapfa intebe y'ubutegetsi Bashir yahoze yicayemo. Kuva Bashir yava ku butegetsi muri Sudani, nta mutekano n'umwe wigeze ugaragara muri iki gihugu. Bakomeje kujya basubiranamo barwanira iyi ntebe Bashir yari yicayemo nyuma yo kumufata bakamufungira amaboko inyuma mu mugongo. Ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe yikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje. Umutaramu wese wamaze kuhagera uri umusangwa, gerageza ufata aya makuru ya sharing ku nshuti zawe kuri social media ukoresha, ubundi turusheho kubana muri aya makuru mbageza mu munsi ku wundi. Umushyashya wadutembere yari ubwa mbere, nguhaye ikaze muvandimwe, numve ko hano ni mu rugo, ntukajye ujya kuburira ahandi, jya wumvira amakuru hano kuri Paparazzi TV, ni televiziyo imwe rukumbi ikugezaho amakuru yizewe atabamo ibihuha kandi yizewe ijana ku ijana. Turihuse cyane, gerageza udukandire subscribe rero unasharinga ayo makuru ku bandi bantu b'inshuti zawe, nabo bajye bakurikirana Rwanda Paparazzi TV. Nibyo tuba dushaka ngo tujye dukurikiranwa n'abantu benshi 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 cyane. Niko bimeze, reka tubanze twirukanke dusimbukire gatoya muri Sudani. Niho tugiye kuba turi. Sudani imirwano irakomeye cyane. Bimukano kanya ndi kukubwira no kuvuga ngo imirwano imaze kuzuza umunsi wa kane, baba bagabo barimo baratana mu mashati bose n'aba generali nta woroshye urimo. Uwitwa Abdul Fatah ndetse n'uyu nguyu witwa Amdok, aba bose barakomeye, n'abagabo bakomeye cyane utagira ngo ni abantu boroshye ndetse babarwanye muri Sudani. Aba bagabo barapfa intebe, narabibabwiye, barapfa intebe y'ubutegetsi Bashir yahoze yicayemo. Kuva Bashir yava ku butegetsi muri Sudani, nta mutekano n'umwe wigeze ugaragara muri iki gihugu. Bakomeje kujya basubiranamo barwanira iyi ntebe Bashir yari yicayemo nyuma yo kumufata bakamufungira amaboko inyuma mu mugongo, ni ukuvuga ngo bahise batangira kubiryanaguriramo. Iki gihugu cyashatse kuyoborwa n'umusiviri, umusiviri yayoboyeho amezi 9 gusa. Uyu mugabo witwa Fata ahita amubwira ati oya, ntabwo tuzakomeza kuyoborwa n'abasiviri, ejo bundi ushobora kuzagira gutyo ugafata El Bashir ukamwohereza muri ICC, kandi urumva waduhemukiye cyane mwene wacu guhita umwohereza mu rukiko rwa ICC. Ubwo bahita bamufata inyuma ku mutwe, barawubitse, asigara areba nk'intu ziri mu gihe iri mu giti. Ubwo butegetsi bwabusubiye mu maboko y'abasirikare. Fata, uyu mujenerali witwa Fata niwe wawitangiye, niwe wakomeje kuyobora, ariko akomeza kuyobora yarumvikanye na mugenzi we Modoka. Avuga ko we uko byagenda kose agomba uyu nguyu na azategeka igihe gitoya, noneho nundi akaza bakagabana ubutegetsi. Ibyo rero nibyo byabapfuye kugeza uyu munsi. Imirwano ukuntu imeze, reka niwe kudondogora muri byinshi nkubwire uko imeze. Nyuma yuko abasirikare ba leta bavanye indege zigatangira gukubita izo uyu mugabo wundi wigumuye ku butegetsi, noneho bavanye indege, abandi nabo bahise bakura indege imbunda zirasakure, noneho zirasa indege, noneho biragenda biba akavuyo ku buryo utashoboraga kumenya ngo izi ni indege, utashoboraga kumenya ngo ibi bifaru ni ibya leta, cyangwa udashobora no kuba watandukanya ibya leta n'ibitari ibya leta. Bose byagiye bibagatogo neza neza. Uhuye na mugenzi we ni urasundi, uhuye na mugenzi we aramukubita amajigwa kayamena. Mu kuvuga muri Sudani ubu ngubu akaduruvayo gahari n'abasirikare kuba bari gupfa cyane cyane n'abasivili, nta kindi kintu kiri kubica ni ukuba buri umwe atazi ngo aba turi kurwana nabo ni aba ngaba. Mbese bose urumva bari abasirikare bamwe bambaye imyenda imwe,
bigumuye bahita batangiza imirwano kuri bagenzi babo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo aho byakomeje kuyoberanira naho ubona ko buri umwe arimo arakubita mugenzi we amwita adui. Noneho rero uko bimeze ni ukuvuga ngo ubungubu baracyarimo bararwana kugeza ubungubu igitondo cy'uyu munsi. Amakuru yatugeragaho yavugaga ko hamaze gupfa abantu 195 bamaze gupfa, hakaba harimo abasirikare bo batanazwe imibare, bo rwose ni benshi. Gusa ku munsi wo ku wa kabiri ari wo munsi turiho, ni ukuvuga ngo hategerejwe perezida wa Kenya kuza kuhagera hasesekaye vuba na bwangu, ndetse n'uwa Tanzania kugira ngo barebe uko bashobora kumvikanisha izi mpande ebyiri zasubiranyemo z'abajenerale. Ikindi cya kabiri kihutirwa nacyo tumenye nuko Misiri ndetse na Chad bamaze gufunga imipaka yabo, badashaka akajagari k'aba Sudani kugenda batangira guhunga bahungira muri bino bihugu. Imipaka yafunzwe, ntabwo bemerewe kuba basohoka igihugu cyabo ngo babe bahari ahandi hantu bashobora guhungira. Igihugu gisigaranye umupaka udafunze ni Ethiopia. Ethiopia nayo yahoze ibitekereza kuba yafunga umupaka, ariko yibuka ko ariyo iri mu karere ibihugu byose bishaka kumvikana cyangwa se byagiranye ibibazo bigomba kuba byanze bikunze bikora uko bishoboye byose bikajya kumvikanira ya Addis Ababa. Rero niko bimeze, no kuvuga ngo ibyo bihugu byo byamaze gufunga deja imipaka yabyo, ntabwo bakeneye akaduruvayo k'aba Sudani, kuko aba Sudani burya nabo ni abantu benshi cyane bagira akavuyo kenshi. Ubwo rero bahise bavuga bati aba nibisuka mu bihugu byacu nta mutekano uza kuba uhari, reka tubirukane tubabuze, abaje baraje, abandi bashobora gushaka kwinjira hano never, ntabwo bashobora kwinjira. Kugeza ubu rero Misiri, Chad imipaka bayifunze nyuma y'uko babonye rwose aba bagabo b'abajenerali badashaka kumvikana. Bose buri umwe aravuga ati ubutegetsi ndabufata, ariko amakosa arashinjwa uwitwa Fata. Ibyo yumvikanye na mugenzi we ntabwo yigeze ngo abyubahiriza, kuko yamubwiye ko azafite igihe runaka agomba gutegeka, noneho akava ku butegetsi na mugenzi we nawe agatangira kuyobora. Ubundi bose babyumva ko ari intebe y'ubutegetsi barimo kurwanira. Ubundi nyambabwira ko iyi ntebe wagira ngo ibamo isukari, bahora banungutira kugira ngo batava mu butegetsi. Sibo gusa, ni buri mutegetsi wese wamaze kwicara muri iyi ntebe wagira ngo barayimutereyemo imisumari kugira ngo ayivemo, ni hatari sana. Bamwe bahindura n'amategeko agenga igihugu kugira ngo babone imyaka myinshi bari gutegeka, abandi bakora tekinike zishoboka zose barwanya bakamwica. Ni iyo ntebe baba bari kurwanira ibamo isukari, bahora bari gata buri munota. Ni ukuvuga ngo n'aba ngaba bajenerali rero ntibitaye ku baturage bari gupfa muri Sudani, ahubwo bose barashaka kwicara kuri iyi ntebe y'ubutegetsi yo yahoze yicwawemo na Bashir wari mara barungurukira muri gereza. Niho arimo avuga ati reka dutegereze turebe filimbi ya nyuma yirira kawunga n'impungure ngo nizo yayobotse kugira ngo atazasaza imburagihe. Kugeza ubu rero amakuru aturuka muri Sudani nayo ngayo tubashije kumenya mu gitondo, ariko hariho nandi ndi bukuzanire. We ntuve kuri Paparazzi uhagume ndagukubita yandi episode ya kabiri nkwereka ukuntu noneho bimeze. Uwiteka nakomeza abane nawe muvandimwe, yewe ndahari 5/5 kuri update news, ndetse buri kanya mba nkutesakazaho ikintu cyitwa amakuru.